Okay guys, tuguhaye ikaze muri iyi video ngiye kukwereka uburyo ushobora gufungura international TikTok ihemba. Ubusanzwe iyo ufunguye uri mu Rwanda cyangwa se mu kindi gihugu kitemerewe monetization, ntabwo ushobora kuba wahembwa cyangwa se ngo wemererwe kwinjiza amafaranga kuri TikTok. Ariko muri iyi video ngiye kukwereka uburyo wabifungura ukayisetinga mu gihugu cyemerewe monetization, nawe ukazatangira guhembwa ku ba followers 1000 gusa. Tuguhaye ikaze rero kuri iyi channel. Icyo usabwa ni ukubana nanjye kuva ino video itangiye kugeza irangiye kugira ngo uze kubimenya. Ikintu ugiye gukora kugira ngo uyifungure TikTok yawe, icya mbere ni ukuba ufite email. Ugomba kuba ufite email itariho TikTok account iyo ari yo yose. Uraza noneho numara kuba ufite email yawe wadownloadinze na application ya TikTok. Application uri budownloadinge ni TikTok isanzwe nk'iyi ngiyi gifite natunze fresh. Iyi ngiyi ni TikTok isanzwe, apana TikTok Lite cyangwa se TikTok Save Data, ni TikTok isanzwe. Ikintu uza gukora rero ni ukuza ukahita uyikandaho gutya. We niba usanzwe ufite account ya TikTok nta kibazo, ntuze kuba wayisiba cyangwa se ngo ubanze kuyikora logout, ntacyo bitwaye, ngiye kukwereka uburyo ubikora. Urategereza TikTok yawe kugira ngo ifunguke kuko biterwa n'umwanya umaze uyikoresha cyangwa se na internet ufite. Urabona yuko twebwe yamaze gufunguka. Ikintu uza kwita ukora rero kugira ngo creating account yawe. Ubundi uyu muhanzi bita Igor Mabano yagiye hehe? Uyu Igor Mabano ni umwe mu bahanzi twemera muri kino gihugu cy'u Rwanda ko baje badukubita hiti za danje, yaje adukubita yitwa Diamashuka, adukubita iyo utegereza, harya iyo utegereza adukubita back. Urabona yuko tumaze kugira muri account yacu yitwa Digital Tech 250, nawe uzi ko wakora follow ntacyo bitwaye, kandi ukuri na subscribe kuri channel yacu kugira ngo tuzagicikwa na update nyinshi tukugezaho. Urabona yuko twebwe dusanzwe dufite account, ariko ikintu uza gukora rero kugira ngo uhite creating account yawe, uraza hano hejuru, hano hari uturongo dutatu dutambitse. Ushobora kuba usanzwe ufite account cyangwa se udasanzwe unayifite, ariko byose ni inzira imwe nk'uko ndi kubikora, witegereze neza. Uraza gukanda hano natunze udufresh tubiri hangaha kuri tuno turongo dutatu dutambika. Ikintu uza gukora rero urakandaho gutya, nurangiza kuhakanda uze hano handitse ngo setting and privacy, kandi kuri kano kantu natunze udufresh tubiri. Ariko ibingibi ndi gukora ni umuntu usanzwe ufite TikTok account muri telefoni yiwe. Abenshi mufite TikTok account zanyu muri telefoni, ariko abatazifite nazo baraza gukurikiza inzira ndi bubereke. Ubinanira ambaze muri comment cyangwa se yanyandikire, arebe nimero yanjye muri description y'iyi channel. Ikintu uza gukora guswitchinga, ugakanda hano kuri switch account nk'ibisanzwe, ukandeho gutya. Ubundi nurangiza tuze hano hasi handitse ngo add account. Hano natunze fresh gutya. Ahangaha tugeze rero ni hahandi buri wese agomba kuba yanyura kugira ngo creating ya account yiwe. None numara gukanda kuri add account, uraza kuhita bakwereka account ziri muri telefoni yawe, ariko ikintu uza gukora cy'ingenzi ni ugukanda hano handitse ngo add another account. Ahangaha uraza ukande kuri add another account. Ukimara kugiramo hano rero niho tugiye gukora icyanyacyo cyangwa se iby'ingenzi kugira ngo dufungure international TikTok. Urabona yuko hano twamaze kugera. Ushobora gufungura TikTok yawe ukoresheje telefoni, email cyangwa se username, ugakoresha Facebook cyangwa se Google. Ariko mbere yuko ukora ibyo byose banza witegereze neza. Reba hano ano magambo yanditse hano hepfo. Ayangaya yanditse ngo by continuing with account located in Rwanda, you agree to our terms of services and acknowledge that you have read our previous policy. Ahangaha urabona yuko account yacu iri mu Rwanda. Ikintu rero ugiye gukora kugira ngo ivane mu Rwanda ishyire mu kindi gihugu cyemewe monetization, uraza ukanda hano ku Rwanda, urabona ko rwanditse mu ibara ry'umukara. Uraza kutugera hano handitse ngo select a country or region. Hano no tugiye guhitamo igihugu tugomba gushyiramo account yacu ya TikTok. Ubusanzwe igihugu cyiza kuba wasetingamo account ya TikTok ni United States. Uraza usacingemo United States. Urabona ko nkimara kwandikamo United bose basuggestinga ibihugu United Arab Emirates, United Kingdom, United States ndetse na United States Mino
outlying island, ariko byongeye kuba nahitamo igihugu bita United States, ndahita nyikandaho. Nimara kugikandaho bahita bansubiza handi twari turi mu kanya, urabona yuko noneho hajemo iki, hajemo igihugu cya United States. Hano natunze udufresh tubiri ngira ngo uri kuhabona, hahise hazamo United States. Aha ngaha rero nicyo kintu cya mbere cy'ingenzi ubanza gukora. Urabona yuko step ya mbere ya nyayo y'ingenzi tumaze kuyikora. Ikindi uba ugomba gukomeza kugira ngo ubanze account yawe. Hano rero kuri use phone cyangwa se email cyangwa se gukoresha Facebook cyangwa gukoresha Google, iyi option ya gatatu niyo nziza kuba wayikoresha, kuko uraza gushyiraho email yawe byonyine, nta bindi bintu byinshi bari kuze kuba bagusaba, kuko ushobora gukoresha email hano kuri option ya mbere ugakoresha email bikagusaba gushyiramo password ukazayibagirwa, ugasanga bishobora kuzanamo risk yo kuba wabura account ya TikTok yawe kandi yarakuvunnye. Icyiza rero ni ukuza gukanda hano handitse ngo continue with Google kuri option ya gatatu, hano nutunze udufresh tune, uraza ukande kuri continue with Google. Kimara gukanda urategereza akanya gatoya kugira ngo bakuzanire email ziri muri telefone yawe. Uraza muri telefone yawe urebemo email itariho TikTok account, urascrollinga neza, niba ari imwe ufitemo cyangwa se nimba ari ebyiri cyangwa nimba ari zingahe, uraza kureba TikTok ushyiraho email yawe. Ni ukuvuga ngo jyewe wenda ngiye guhitamo email, namaze kuyihitamo. Ukimara kuyihitamo urategereza akanya gatoya. Ni ukuvuga ngo namaze guhitamo email, nawe uraza guhitamo email ushaka gufunguraho TikTok account yawe. Kanyuma reka dutegereze akanya gatoya. Nibidakunda twongeye dukande kuri continue with Google, ubona yuko ariko biri kurodinga. Turaje tutegereze akanya gatoya. Okay, barahita bakugeza ahantu hameze gutya. Hano ugiye gushyiramo igihe wavukiye, birthday yawe. Kugira ngo ishyiremo rero ugomba kuba ufite imyaka hejuru ya 18. Ubwo uraza, niba utaranavutse na 2018, niba ufite imyaka 18, ubwo uraza kuba wanabeshya ukazabihindura nyuma, nabyo ntacyo bitwaye. Hanyuma uraza wenda tuvuge urugero ko umuntu yavutse ku itariki ya mbere wenda, ariko ntabwo ari byo, wenda y'ukwa mbere. Noneho turaza gushyiramo umwaka yavutsemo ku buryo agomba kuba afite hejuru y'imyaka 18, kuva ku myaka 18 kuzamura. Wenda reka dushyiremo wenda 2001. Numara kubishyiramo uretse uza ukanda hano kuri ino jambo riri hasi ry'umutuku ryanditse ngo continue. Irindi natunze agafresh, kande kuri continue. Ukimara gukanda utegereze akanya gatoya. Urabona yuko biri kurodinga, urategereza. Urabona yuko biri kurodinga, urategereza kugira ngo dukomeze iyindi step ikurikiyeho. Step ikurikiyeho ni ukuba twashyiraho izina ryacu. Ugomba kuba wariteguye cyangwa se ukanaryandika ukazarihindura nyuma igihe wishakiye. Uvuga ngo izina rya TikTok urihindura nyuma y'iminsi 7, naho username ukahindura nyuma y'iminsi 30, ubwo ni ukwezi. Noneho hano tugeze nitubwiye ngo create nickname. Hano tugiye gushyiramo izina ryacu. Ushobora kuba ufite izina ariko ukaba udashaka kuba warikoresha, ugashyiramo iryawe. Wenda reka ngiye nze mbyite, cyangwa se TikTok yanjye nyite best. Wenda tuvuge urugero ko iyi account yanjye nyise best winner. Nimara kwandikamo izina neza nabirangije, urahita uza ukanda handitse ngo continue. Where your swag, niggas? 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 Urabona yuko account yacu twamaze kuyigeramo best winners nk'uko twari tumaze gusetinga izina mu kanya. Kugira ngo rero umenye niba ari international TikTok uburyo bireba, uraza ugakanda kuri tuno turongo dutatu natunze agafresh, gakandaho gutya. Wamara gukandaho ugahita uza ugakanda hano
kuri iyo option yo hasi ya kabiri uhereye hepfo, iyi bita YouTube Sorry TikTok Studio, iyi ngiyi ugakandaho gutya kuri TikTok Studio, ubundi ugategereza akanya gatoya kugira ngo bifunguke. Urabona yuko bigiye gufunguka, murategereza. Okay, byamaze gufunguka. Urabona hano handitse ngo get more inspiration cyangwa se monetization, kugira ngo zino features bita creator marketplace ndetse na creator rewards program, izo features zigaragaza yuko TikTok ari international. Kandi nuza no kuba wareba hano handitse ngo monetization, ugakanda kuri kano kantu, cyangwa se ngo ugakanda hano handitse ngo more ways to get paid. Hano natunze udufresh tubiri, ubundi reka dukandeho, ubundi mbereke ukuntu harimo features nyinshi ushobora kuba wakinjizaho amafaranga igihe wujuje aba followers 1000 gusa uhita utangira kwinjiza. Hanyuma uraza tukanda hano handitse ngo creator rewards program, cyangwa ukanda hano ngo handitse ngo view all. Ahangaha tugiye gukanda kuri view all kugira ngo mbereke ibintu byose. Hano kandeho gutya, ubundi tutegereza akanya gatoya kugira ngo mbibereke. Ariko mwebwe ibingibi ntabwo ari ngombwa kubikora. Ukimara kubona ko TikTok yawe ari international, biraba byabaye batangiye gukora. Tutegereza akanya gatoya kugira ngo bifunguke. Hano hose tubwira ngo monetization program. Urabona hano dufitemo porogaramu nyinshi cyane zo kwinjizaho amafaranga. Reba, dufite porogaramu 1, 2, 3, 4, 5, 6, kandi izi ngizi zose muri TikTok isanzwe ntabwo zibamo. Rero ubu ni uburyo ugomba gukora kugira ngo umenye niba TikTok yawe ari international. Ni kuno ukora TikTok international, ubundi ugatangira gukorera amafaranga ku followers 1000. Muri video z'ubutaha nzagenda mbibereka n'ibindi byinshi mugomba gukora kuri TikTok yanyu kugira ngo mubone views nyinshi na likes ndetse na recommendation kuri TikTok account zanyu. Rero iki ni igice cya mbere, iyi ni part 1 y'uburyo wafungura international TikTok. Izindi setting nzagenda nzibereka. Ni ukuvuga ngo ubutaha mu yindi video nzabereka uburyo mu verifying email yanyu kugira ngo atazagira umuntu kwinjira cyangwa se kwiba TikTok account yawe. Kandi ikindi, gushyiraho nimero si ngombwa kuko iyo ushyizeho bituma bamenya location yawe, cyangwa se video zawe ntibari ziri commanding cyane, bakajya baziha abantu ufitiye nimero gusa muri telefone. Icyo ngicyo rero nicyo tuzavugaho kuri video ya kabiri izakurikira iyi ngiyi. Wowe twabanye rero, nizeye ko wakoze subscribe, like, share na comment. Nawe utaha mu yindi video nzabagezaho.